Hari ahantu henshi ku isi abantu batinya kujya. Hariho n'abantu bavuga ko haba abazimu, abandi hakabera ibintu by'amayobera abantu batabasha gusobanura. Uyu munsi tugiye kurebera ahantu hane hateye ubwoba cyane ku isi. Niba uri umuntu utinya cyane, gerageza gukomeza ureba, urasobanukirwa. Ariko ndakwibutsa gukora subscribe, like, share and comment. Tudatinze, ku mwanya wa mbere hari ahantu bita Chernobyl, umujyi wasizwe n'abantu. Chernobyl ni umujyi uri muri Ukraine wasizwe n'abantu nyuma y'impanuka ikomeye yabaye mu 1986, izwi nka Chernobyl disaster. Iyo mpanuka yasize radiation ikomeye cyane ku buryo abaturage bose bahise bahava. Ubu inzu n'amashuri byose byarahindutse amatongo. Iyo ugezeyo usanga ibintu byinshi byarasigaye uko byari bimeze icyo gihe. Aha kabiri naho bita Aokigahara. Aokigahara, ishyamba riteye ubwoba. Aokigahara Forest ni ishyamba riri hafi yo muri Mount Fuji mu Buyapani. Iri shyamba rizwi cyane kubera amateka mabi, aho abantu benshi bagiye bajya kuhahungira kubera ibyo abantu benshi bavuga ko ari abantu hateye ubwoba cyane cyane, ku buryo ushobora kumva abantu benshi bajyayo bahava bakomereza cyane cyangwa se bagize ubwoba bwinshi. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga ahantu bita Baigal Forest. Baigal Fort cyangwa se Baigal Forest iri mu gihugu cy'Ubuhinde. Amateka avuga ko umujyi wavumwe kera cyane, ubu ni amatongo, kandi ubuyobozi bw'Ubuhinde abantu bose babuza kujyayo, bavuga ko batagomba kuhajya nijoro. Ku mwanya wa kane turasanga Area 50 51 cyangwa se Area 51. Ni ahantu h'ibanga muri Amerika, ahantu benshi bavuga ko ariho hageragezwa ibintu by'ikoranabuhanga ryo mu kirere, ndetse bamwe bakavuga ko haba habikwa amakuru y'ibinyabuzima byo ku yindi mibumbe. Ese aha hantu hose wari uhazi? Niba ari bwo bwa mbere bana uhamenye, ndagira ngo ukore subscribe, utubwire ikintu tuzongera kugarukiraho mu mateka ataha. Nubwo ahantu bajya gusura ahantu kubera amatsiko, benshi baracyabona ahantu hateye ubwoba cyane ku isi kubera amateka y'ibintu byahabereye. Kora subscribe, ukande like, maze kugira ngo tubane umunsi ku wundi. Ndabakunda cyane.